imbere y'Imana n'imbere y'igihugu cya Senegal ndahiriye kuzuza mu budahemuka inshingano za Perezida wa Repubulika ya Senegal kubaha ndetse no kubahiriza mu buryo bwitondewe ibiteganywa n'itegeko nshinga n'amategeko gukoresha imbaraga zanjye zose mu kurengera inzego z'itegeko nshinga ubusugire bw'igihugu ubwigenge bw'igihugu ndetse no gukora ibishoboka byose ngo ubumwe bwa Afrika bugerweho kimwe rero mu bikomeye nababwiraga nuko byarangiye Ousmane Sonko wakaba ari perezida uyu munsi ariwe yagizwe minisitiri w'intebe amakuru avuga ko perezida Macky Sall ubwo aheruka kwakira aba bagabo bombi Faye yamuganirije kuri iki cyemezo kuko baganiraga ku bintu nka bine baganiraga kuri prestation de serment cyangwa se gahunda yo kurahirira ku mukuru w'igihugu muri Senegal baganiraga ku buryo Macky Sall asize ubuzima bw'igihugu icyerekezo bagomba gufata ubwo birumvikana nk'abantu bashya muri politique ku rwego rwo hejuru yagombaga no kubanoshera amasubyo basanze mu nzira by'umwe hari ku Bufaransa baganira rero no kuminduka uyu mugabo ashaka zitandukanye na Macky Sall harimo n'ibyo uyu mugabo ariko n'ikintu cyo kubwira Macky Sall ngo humura ntabwo ari igihe cyo guhunga Muri Kamiko Coffee Shop Fast Food Restaurant and Supermarket tugufitiyemo kofi nziza cyane snacks nziza baga pizza beef brochette fish brochette ndetse na wraps nziza cyane kandi zo ku rwego rwo hejuru hanyuma muri supermarket urifuza ibirahuri byiza amasahani meza amatasi meza blender nziza nyarukira muri Kamiko Supermarket ubundi wihahiye ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 078 74 99 08. Ibihe byiza kuri mwese mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro bya Nkuye mu Rugeyive official reka nizere ko muguwe neza mu byo mwerekejeho umutima n'amaboko ndabasuhuje kandi ubwo ni nako mbahaye ikaze muri iki kiganiro cya mbere cyo kuri iyi tariki ya gatatu z'ukwezi kwa kane 2024 ni ikiganiro duhereye mu burengerazuba bwa Afrika muri Senegal ku munsi w'ejo Afrika yari ifite ukurahira kw'abakuru b'ibihugu babiri muri Misiri perezida Sisi yari ari kurahira muri Senegal naho perezida mushya Faye Basiru yari ari kurahira hose hajya abakuru b'ibihugu batandukanye ahandi hajya intumwa kwa Faye Haramaduze ni y'abakuru b'ibihugu n'intumwa iyo witegereje uko ibintu bimeze ubona ko umuryango wunze ubumwe bwa Afrika wahaye agaciro cyane irahira rya Faye kurenza irya perezida wa Misiri ikindi ubona ko ECOWAS cyangwa CEDEAO yahaye agaciro irirahira ibyo byose turabigarukaho nirahira ubufaransa bwacungiraga hafi cyane ariko nirahira ryarangiye tumenya amakuru bamwe twari twiteze cyangwa se twanaganiriyeho hano yuko Ousmane Sonko watumye Faye aba perezida Faye yamugororeye kumugira minisitiri w'intebe mu buryo bw'ubumuntu dushatse tunaheraho ikiganiro mu buryo bw'ubumuntu ni muvu nziza irimo kurekonesa irimo gratitude irimo gushima irimo kuba umuntu mwiza uzirikana aho bamuvanye ariko ku rundi ruhande ni risque ikomeye twatangiye tuvuga ngo mu bintu bya mbere Sonko azafasha Faye kandi nawe akwiriye kumva neza no kumva ko igihugu kimeze nka vora y'imodoka ukuyemo izo muri otoyikore nayigira vora imwe nuko wenda ushobora kuba uri kuri vora hakagira undi ufataho cyangwa se ushobora kwibagirwa gufata feri hakagira undi uyigufatira ariko iyo bigeze ku gihugu igihugu kigira umuyobozi umwe ntabwo igihugu kigira abayobozi babiri abandi ahubwo bashobora guhinduka abasista bashobora guhinduka abajyanama bashobora guhinduka abafasha ba perezida mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko igihugu iteka ryose kigira perezida umwe aba
abantu bati rero kimwe mu binusonko akwiriye gufasha Faye no kutamuvangira no kudashaka kuba perezida kuko nawe arabizi ko ari populaire cyangwa se arakunzwe kurusha Faye ndetse no mukwiyamamaza kugira ngo Faye abone imbaraga hari siroga abantu bakoreshaga yavugaga ngo Faye is Sonko, Sonko is Faye. Nkuvuga ngo Faye na Sonko ni bamwe. Nabagabo bari barabanye mu ishyaka ryabo PASTEF ndetse na mbere yo kushinga PASTEF babanye mu bintu by'imisoro. Aba bagabo basangiye uburoko ariko birangira nkuko benshi mubizi Faye yiyamamaje Sonko ntiyamamaza kuko Sonko yari yarakatiwe n'inkiko. Ariko baza gufungurwa mbere y'iminsi 9 kamatora ba bafungurwa bombi kubera icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga Faye kandidatire yaramaze kugeramo Sonko ntabwo yarafite ubushobozi bwo kwishyiramo amatora yarasigaje iminsi mike cyane icyo yakoze yafashije Faye kampanye kugira ngo umuvandimwe agire ku butegetsi mu buryo goroshye yamuhaye imbaraga nibwira ko na Faye nta na rimwe azahakana imbaraga za Sonko. Sonko ni umuntu none ufite igikundiro kitari cyo muri Senegal gusa. Aba Pan-Africanist benshi by'umwihariko bo mu burengerazuba bwa Afrika kuko ubundi naho nemera ko hari Pan-Africanism abantu bamaze no gusobanukirwa ibindi bice ubona hari uburyo bikirimo igihugu abantu babyitiranya babivangavanga ube ubona ko afite popularite muri Senegal afite popularite muri Benin afite popularite muri Burkina Faso afite popularite muri Niger afite popularite muri Mali afite popularite muri Nigeria igihugu kitari cy'abafaransa yewe hari n'abavuga ko yatangiye no gukundwa muri monde francophone yose mu burengerazuba bwa Afrika. Uwo rero ntabwo yigeze yiyamamaza. Amatora yarangiye Sonko ayatsinze ku majwi 54%. Na majwi atari make ukurikije ko abakandida bari 10 kandi ikikwereka ko ari menshi nuko yarahanganye n'umuntu navuga ngo uri ku butegetsi Perezida Macky Sall yarashyigikiye uwabaye icyegera cye by'igihe kinini Amadouba Minisitiri w'Intebe ariko amutsinda ruhenu cyangwa se amutsinda murusha menshi ni ikintu gikomeye. Nyuma rero nyirangira ry'ejo navuga ngo ryari ryiza ubwo nibutse abantu ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yahagarariwe na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente ariko hari abandi bakuru b'ibihugu hafi ya bose bahiritse ubutegetsi muri Afrika y'Uburengerazuba bari bariyo. Tinubu namubonye Bola Tinubu nabonye perezida wa Ghana yarariyo hari abakuru b'ibihugu batandukanye ni ikintu mbere na mbere cyerekana ko abantu bahaye agaciro irirahira rya Faye ndetse nabamwe mu bakuru b'ibihugu ndi kubona ko nabo iherezo ryabo ryegereje bari baje rwose kuko ntabwo mbona Bola Tinubu ari umuntu wo kuyobora Nigeria by'igihe kirekire kuko kuba ari igihugu kimaze kuvugwamo kudeta inshuro ebyiri bidakunda iyo ndebye imyaka ye nkareba amateka ye ntabwo mbona Bola Tinubu agira amahirwe yo kuyobora indi manda. Iyo urebye uyu perezida wa Ghana nawe ni umwe mu baperezida nkunda kubabwira ngo ari influential cyane hano muri Afurika ni mu baperezida bafite imbaraga na Akufo-Addo ariko nawe ntabwo mubona arutinda ku butegetsi. Hari uburyo Ghana ntuzategereze ko wumva ihirima ry'ubutegetsi muri Ghana ntuzapfe gutegereza kumva ihirima ry'ubutegetsi muri Tanzania cyokoza uyu mugore mu minsi yashize
byavuzwe ko rwose babikinishije ariko babikinishije bari biganjemo abo mu gipolisi nabo ntabwo byabagendekeye neza ariko Nigeria birashoboka cyane igituma namaze kuri byo kuvuga ngo nabayobozi bari kuvaho babona ko iminsi isigaye ari mike kuri bo bari bahari bari bagiyeyo na Tshisekedi yarariyo bari bitabiriye mbivugiye iki ndabivugira ko nabo babaye bahamya bo kubitinesinga ugushaka kurubyiruko rwo mu burengerazuba bw'isi impindura matwara kandi ubutegetsi bukajya mu biganza by'abakiri bato ni nayo mpamvu nahereye kwa Nana Akufo-Addo kuko mbizi kakuze mbabwira ibya Bola Tinubu kuko mbizi kakuze iyo urebye muri Afurika mu bihugu Guinea Cameroon Nigeria of course na Ghana iyo urebye West Africa niho hantu higanje abaperezida bakuze kongeraho izo za Congo Brazzaville buri ya Sassou Nguesso ntabwo ari muto ntabwo ko ndi kubivuga ariko bakurikirana mu myaka kuko ntabwo nigeze mfata akanya ko kuvuga ngo nje kureba bakurikirana gute ariko abantu nka ba Paul Biya ni mukuru Alassane Dramane Ouattara ni mukuru Théodore Nguema Mbasongo wo muri Guinée Équatoriale ni mukuru ni benshi hano barakuze no muri za Zimbabwe za 80 gutyo na Museveni 80 araba yujuje muri 2026 ariko abo wenda bo ntabwo abo bandi ndi kuvuga bari mu duce tutarimo inkubi n'inkubiri yo guhindura ubutegetsi cyane abo bari witnessing kimwe rero mu bikomeye nababwiraga nuko byarangiye Osman Sonko wakabaye ari perezida uyu munsi ariwe wagizwe minisitiri w'intebe amakuru avuga ko perezida Macky Sall ubwo aheruka kwakira aba bagabo bombi Faye yamuganirije kuri iki cyemezo kuko baganiraga ku bintu nka bine baganiraga kuri prestation de serment cyangwa se gahunda yo kurahirira ku mukuru w'igihugu muri Senegal baganiraga ku buryo Macky Sall asize ubuzima bw'igihugu icyerekezo bagomba gufata ubwo birumvikana nk'abantu bashya muri politiki ku rwego rwo hejuru yagombaga no kubanoshera amasubyo basanze mu nzira by'umwihariko mu Faransa baganira rero no kuminduka uyu mugabo ashaka zitandukanye na Macky Sall harimo n'ibyo uyu mugabo ariko n'ikintu cyo kubwira Macky Sall ngo humura ntabwo ari igihe cyo guhunga rero uyu mugabo wagizwe ministri w'intebe Osman Sonko we umunyururu yarazi ukusa kuko yaramaze igihe nibwira ko gishobora kuba kishyira kuba imyaka 3 yafunzwe na Macky Sall utarifuzaga yuko yiyamamaza yashyizweho na perezida Bassirou Diomaye Sonko yabaye umuntu utavuga rumwe mu butegetsi cyane bwa Macky Sall ndetse abo umuntu mu mvugo ze urwanya cyane bikomeye abafaransa cyangwa se ubutegetsi bw'u Bufaransa bitandukanye na perezida Faye we mu mvugo yaroroshya yerekana ko abafaransa baba abaparteneri baba bafatanyabikorwa ariko uyu Sonko we mu kubaga ntabwo yita uko umurwayi amerewe iby'ikinya yigizayo cyane abaga nta kinya dukoreshe ya mvugo y'urubyiruko we mu kubaga iby'ikinya rwose agishyira kure cyane uyu mugabo aracyafatwa n'intwari kuba yarahisemo gushyigikira inshuti ye Bassirou Diomaye Faye ariko nkuko nababwiye hari impungenge zo kumenya ngo kumwivangira mu butegetsi bizagenda gute ibyo tubishyire ku ruhande wenda barabiganiriye kuko nabonye na Faye babimubaza Faye arababwira atari ko kuki mumbaza umuntu umwe muri guverinoma izaba ifite abantu benshi abandi bari gutekereza ko nk'umuyobozi wa cabinet Osman Sonko icyatumye agaragara kenshi mu mvugo ashyigikira Faye anavuga ati njye Faye si ukumushyigikira w'umunyangamugayo gusa
aranabundusha nubwenge arandusha aruko baba bafitanye isezerano rimeze nka rimwe rya Kisekedi na Kabila ryuko Faye azaba yitwa perezida ariko Sonko ariwe perezida mu buryo bw'imbaraga no mu buryo bw'ibyemezo nge nkabyita amahitamo yaba arimo bicyane ku rwego nge nari guprefera ko Sonko agira nka Faye agira Sonko umujyanama we mukuru kurenza kumushyira mu mwanya ufata ibyemezo kuko abantu bose bazaba bacungira hafi icyo kintu nimba hatabaho kunyuranya hatabaho kuvuguruzanya hagati y'aba bagabo bombi bakiri batu umwe afite imyaka 44 undi afite 49 umwe arushundi imyaka 5 gusa urumva baregeranye mu myaka kuki iki kintu gitinzeho mbere yuko ninjira kuvuga ngo Faye yarahiye ategerejwe n'izihe ntambara ariko kuki nanone chaka gutinda ku kintu cyo kuvuga ngo bimeze gute kuki aya mahitamo yo kumugira prime minister numva yakabaye andi atakabaye aya ngaya nibyo harimo kugushima ariko hari risque ninabona bihereye kare mbonamo ikomeye aba nabagabo bose bakiri bato mu myaka kandi rwose muri politique experience matters aba nabagabo bose career politique yabo ikiri nto no kuvuga ngo batangiriye kuri top nibyo batazakubeshya umuntu ashora no kuba ari muto mu myaka ariko akagira imyumvire migari ku buzima imiterere n'imitegekere y'igihugu kandi ari muto mu myaka ibyo nta na rimwe njya mbidutaho nta na rimwe njya mbibonamo ikibazo ariko gufata kuri ya vora y'ubutegetsi bwarimo rutine y'abantu babasaza gusa bwarimo inari impinduka nshya bavuga ngo ntabwo ahita ubihindura umunota umwe yarakeneye n'undi muntu wa hafi ye umenyereye sisiteme wari uri muri sisiteme nashaka ntabwo umusaza kwa mutere ariko nta akaba ari umuntu uri muri sisiteme mfite ubwoba ko wenda ni ibintu nzajije amaze kubona guverinoma Faye aza gushyiraho nako Osman Sonko nkareba ngo ni bande mfite ubwoba ko ashobora kuza kwita ku bantu badafite experience muri politique nibyo bafite umuhate na aspirations zo guserva igihugu vuba na bwangu bafite courage bafite ubwenge mu mashuri bafite ubwenge mu buzima bafite ubwanga mugayo bafite ibiganza bitaza amaraso bitazi ruswa ariko nanone ubona baribonye bukaza kuba buke nizo mpungenge zanjye kuri iyo isho iyo kubazamuvangira yo ifitwe na benshi ariko yo ndumva mfite ikizere kandi ikintu baganiriyeho kandi ndumva mfite ikizere kandi abantu bazagira ubugubahane na cyane ko Faye atari afite gahunda yo kwiyamamariza kuba perezida kugeza Sonko amubwiye ngo you can make it kandi nzakuba inyuma nakuba inyuma wabikora urabishoboye ndakwizeye aho ho rwose magirira ikizere nkavuga ngo birashoboka cyane ko bya bintu wabona bitanze umusaruro wabona bagize gutya bagakorana ariko kukuba uyu nguyu yahise aba ministri w'intebe ho ntabwo impungenge zari kuburaho na nkeye icyo ngicyo rero cyo tukiveho nitumara kukivaho nakubwiye abitabiriye nkubwira ibitandukanye ku bijyanye n'irirahira ariko ndakubwira ngo abafaransa baricungiraga hafi kubera iki abafaransa baricungiraga hafi irirahira mu kwiyamamaza kwa perezida Faye yakunze kuvuga ko ashaka ko igihugu cye kigenga mu bijyanye n'ubukungu abandi bakaba abafatanyabikorwa ariko ari winyi winyi bunguka Senegal yunguka kimwe mu bintu ashyize imbere kandi gihura neza nicyo yagize umuyobozi wa guverinoma ni uguca ifaranga rya
sefa ikoreshwa hariya bagashyigikira ko nkabaho ifaranga rya CDO cyangwa se rya West Africa kandi abangaba bitezweho ko ari bo bantu bashobora gukonvenka abandi bantu baba revolutionnaire bakoze coup d'etat mu bihugu byo muri West Africa cyangwa se byo mu gace ka Sahel kuba bagaruka muri Union Africaine byakanga nanone abandi biteze kubona Senegal nayo apanda muri Union Africaine muri ECOWAS biteze kubona Senegal sohokamo by'umwihariko igihe uwitwa Sonko yaba ari gupushinga kuko Sonko we rwose arashaka kwigenga kuzuye kwa Senegal. Ufaransa bwo gucungira hafi kubera iyo mpamvu ariko nanone Ufaransa bwigeze kugira igihe tubimutse ko nibwo bwakoloneje Senegal ndetse ufatwa nka president fondateur Leopold Sédar Senghor wayoboye iki gihugu bwa mbere n'umuntu wabwo ngo wari umufaransa muri ADN ikintu cyonyine yari afite mu ruhu rwirabura yayoboye Senegal amaze kuva ku butegetsi ava muri Senegal ari nacyo cyatuma kubona ejo wundi mbabwira nti Maxal ibintu agiye gukora n'umurage mubi yayoboye Senegal avant ndavuga Leopold Sédar Senghor umwe mu bantu babaye kuri nosi bazi igifaransa mugabe wa muvandimwe ngo je parle le français de français de France eh no mushuti wanjye nawe dusangiye kutamenya igifaransa wivugira gutyo ngo je parle le français de français de France shaka kumvikanisha kazuru faransa rukaze cyane uyu rero yavugaga igifaransa koko cy'abafaransa mu bufaransa nkuko uwo muvandimwe abivuga kurundi rwego kurwego ageze mu bufaransa bamushyize muri academy y'abacura bwenge b'igifaransa ushobora gusanga mu magambo menshi y'igifaransa cyangwa se amategeko y'igifaransa ukurikiza harimo ayacuzwe na Leopold Sédar Senghor n'umwe mu bantu batumye Senegal itinda kwigenga kubijyanye na France y'Ufaransa nyuma ye ubukungu bwa Senegal bwasaga nkaho ubufatanye bikorwa wa mbere partenaire économique wa mbere bafite ari Ufaransa yet ubukungu bw'Ufaransa ntabwo buri mu bukungu buhagaze neza cyane mu isi ya none nta nubwo ari n'abantu berekana ibimenyetso byo kuza kuba ejo bayobora isi mu bijyanye n'ubukungu ibyo ngibyo byatumye rero abantu batangira kugenda bijundika ubufaransa bijundika ubufaransa mu gihe rero bayageze ku butegetsi hari sentiment cyangwa se amarangamutima twakita sentiment anti-France mu burengerazuba bwa Afurika ubufaransa buri kubicungira hafi bureba nimba ari ikindi gihugu bugiye gutakaza ku buryo ejo bundi hasohotse igihuha kivuga ngo ubufaransa perezida mushya Faye icyemezo cya mbere ahereyeho ni ugucana umubano n'ubufaransa abantu bahita bakomeza yashyiro ga kuri X n'ahandi yitwa ngo France dégagé dégagé ni nko kuvuga ngo ubufaransa nibusohoke nibugende nibugende ni ukuvuga ngo atari kuba muri aba bagabo babiri bagiye gutwara Senegal harimo umwe we rwose utabica ku ruhande kuba arambiwe ubufaransa izo sentiment anti-France no mu baturage ba Senegal ziruzuye nibyo ubu bufaransa bwari bubanye neza na Maxal cyane ku rwego binitezwe ko mu byemezo bya mbere aba bafaye na soko bagomba gufata kuko ngiye ibi byo guca ifaranga ry'irisefa naryo biti ry'abafaransa ntabwo mbibona nk'icyemezo cyaza mbere y'umwaka keretse abaye izindi mpamvu byo mbifata nk'ibintu bizafata igihe ariko Faye na Sonko hari kimwe mu bintu bazakora cya mbere kizerekana ko bari kwitandukanya n'ubufaransa ubufaransa bufite ibirindiro by'ingabo muri Senegal bafite abasirikare 100 kimwe mu bintu bya mbere bagomba gukora ni ukwirukana aba bafaransa ni ukwirukana izi ngabo z'ubufaransa muri Senegal icyo kizaba kiri ari kimwe mu bintu bikomeye ariko nanone basanze Maxal nubwo yari afitanye umubano n'ubufaransa ari abashuti ariko
nibura hari ikintu kiza yarakoze, yari yaramaze guha ikaze abandi bantu baba partenaire bakomeye batari ubufaransa. Nujya kureba ikibuga mpuzamahanga cyabo bari gutaha amaginga ya ngira ngo ni icya Arabia Saudite, nubwo gishobora kuba gikontrolwa na Turukiya, nibo banyine bacyubatse. Nujya kureba abashinwa bamaze kuba abo partenaire bakomeye ba Senegal na Amerika n'ibindi bihugu, ibyo biratanga icyizere ko bishoboka ko habaho urunyuranyurane cyangwa se variété mu bafatanya bikorwa. Ariko ubufaransa bwo buracyacungirwa kuki amakontera mashya yo gucukura gaze hariya yamaze guhabwa abandi bantu barimo abanyamahanga, harimo gutegereza kuvuga ngo ese ubufaransa bwo buzasigara niki. Ibyo ngibyo biri mu bintu byo kwitegwa ku butegetsi bw'aba bagabo bagiye kuragizwa Senegal muri iyi manda. Basanze igihugu cya Senegal ari igihugu gifite ibibazo bikomeye. Mu musaraba Senegal hetse maginga ya harimo ibiciro umurundi avuga ngo bizimye. Igiciro hariya cy'ubuzima kirahenze. Hari ikibazo cy'ubushomeri gihanitse, ariko basanze umugisha ukomeye uko Senegal ari igihugu kibanye neza n'ibindi bihugu. Ibyo bigatanga icyizere ko rwose imitegekere y'aba bagabo ishobora kutazahura n'ibibazo byinshi mu bijyanye n'ubanye n'amahanga, keretse igihe inzira zabo zo kwiyomora ku Bufaransa zazazamo amahwa cyangwa se zazazamo guhangana cyane n'igihugu cy'Ubufaransa. Ariko ahandi ntabwo aba bagabo bavuga ngo basanze igihugu diplomatika rigihagaze nabi, keretse ibibazo biri interne. Kimwe mu bikomeye imbere kizabagora ni ukongera kunga sosiyete imeze nk'iyabaye divided kubera ubutegetsi cyangwa se yacitsemo ibice kubera ubutegetsi bwabanje uhereye kuri Diouf wabanjirije Diouf kandi umugabo nkunda kumuvuga Abdoulaye Wade ndetse na Macky Sall, ubona ko bayoboye mu buryo busa. Ariko nyuma igihugu kabona ko kigiye mu mpinduramatwara itandukanye n'iyari hari, urabona ko barashaka kwerekeza igihugu mu murongo urimo ibihugu nka Nigeri, ibihugu nka Burkina Faso, ibihugu nka Mali, ndetse abo ibihugu bari kwisanisha bikaba ni byose byarubashye uku kurahira, ndetse bikaba byarohereje yo ahataragiye abakuru b'ibihugu, hakaba haragiye intumwa zabo, haragiye intumwa zabo. Ibi rero kuba aba bagabo batsinze ni kubita abagabo birasobanura iki? Biratanga iki muri iki gihugu? Biratanga iki muri Afrika muri rusange? Ndi kubona ikintu gikomeye kuba uyu Faye Basiru abaye perezida wa mbere muri Afrika utoye ku myaka mito. Biratanga icyizere mu bakiri bato cyane. Tumaze iminsi tubona abantu bari bakiri bato mu myaka bari kurwana no kuzamuka ku gasongero ka politiki muri Afrika, ariko kugera ku butegetsi binyuze mu nzira z'amatora bikabagora. Iyo tuvuga bo turavuga Nelson Chamisa muri Zimbabwe, turavuga Bobi Wine cyangwa se Robert Kyagulanyi muri Uganda. Umuntu ashobora kwitegereza ukareba abantu nka Julius Malema, ushobora kureba abantu nka Freeman Mbowe muri Tanzania, Malema no muri Afrika y'Epfo, ni mu bihugu bitandukanye. Ariko muri Afrika uyu munsi dufite abandi bantu
babopoza cyangwa se bari muri opposition bakiri bato mu myaka cyane usho ibyo wabibona muri Guinea Equatoriale wabibona muri Benin wabibona mu bihugu bitandukanye kavuga ngo Sonko na Faye nibaramuka babaye abayobozi beza nibaramuka babaye urumuri bazaba bakoreye akazi gakomeye cyane abandi bantu bakiri bato bashaka kujya mu myanya yo hejuru y'ubuyobozi mu bihugu bitandukanye nko muri za Benin niho ushobora kubona ibintu bisa gutyo bazaba batumye abandi bantu bashobora kugirira ikizere abantu bakiri bato navuga ngo hari abandi bantu bato bageze ku butegetsi bahiritse ubutegetsi muri Afrika mu myaka yevu aho twabonye benshi cyane rwose hari n'abagiye babuhirika afite imyaka 25 ntabwo byagiye bibaho kenshi ariko muri Afrika dufite amateka y'umuntu wayoboye igihugu afite imyaka 25 kuko yahiritse ubutegetsi uyu munsi dufite ababuhiritse ku myaka 34 jya kureba perezida wa Burkina Faso Kapiteni Ibrahim Traore uyu munsi ari kuzuza 36 hari n'abandi bato benshi basimigwita ntabwo ari mukuru ariko abo bahiritse ubutegetsi uwa mbere ugiye ku butegetsi ari muto kandi atowe muri Afrika ni perezida Faye Mbasiru Diomaye nayobora neza rero bizatanga icyizere ku bandi bantu batoya cyane ejo bundi na perezida w'u Rwanda Paul Kagame mwarabyumvise abivuga ubwo yemezwaga n'umuryango FPR Inkotanyi ko ariwe mukandida uzawuhagararira mu matora y'umukuru w'igihugu yababwiye ko nawe yifuza ko igihugu kizasigara mu biganza by'umuntu ukiri muto mu myaka rero nyuma ye birashoboka cyane ko abangaba bakiri bato nibaramuka bayoboye neza uko kuntu yifuriza abanyarwanda ko igihugu cyazayoborwa n'umuntu ukiri muto bazasanga rwose dutoye umuntu muto ku mpamvu z'uko ari umunyarwanda ariko mu kizere tuzamugirira hakaba harimo no kuvuga ngo nabariya bato bandi barabikoze nawe yabikora ibyo birashoboka cyane reka nsoze iki kiganiro nkisoreze aha mbashimire cyane ko twabanye muri iki kiganiro nitwa Yves Nkuye mu rugemba bwire nti ntimugire umujinya kandi ntimurakare amakuru n'ibiganiro nakagaruka kuri Nkuye mu rugemba Yves official.